yurira mu modoka mu idirishya ajya gufata kuri vora iyo modoka yanga ko batse modoka mu shoferi bagenda akata imodoka agira ngo amanuke umukobwa yitendetseho umukobwa arapfanduka abangaba ni indisipurine nta n'ikinyabupfura bagira isaha isaha ine zishyira saa tanu nibwo umukobwa waganaga mu isoko ryo kwa Mutangana ngo yaje gutangirwa n'umunyerondo umukobwa akamusaba ngo kuba yamwereka inkingo eshatu z'uko yaba yarikingije ariko uyu mwana w'umukobwa wajyaga muri iri soko akamubwira ko yikingije inkingo ebyiri zonyine umunyerundo akamubwira ko agomba kwikingiza urwa gatatu ngo bagakomeza bakamusobanurira bakamubwira ko ngo arwaye ngo bityo ngo urwa gatatu azarufata mu gihe azaba amaze gukira akahamagara papa we akamubwira ko bamufatiye ku isoko ryo kwa Mutangana papa we agahita azana imodoka akaza kumutwara cyane ko uyu mukobwa ngo yari afite izindi gahunda ngo yamara kwinjira mu modoka uyu munyerundo nawe akigira umuparakomanda agahita afata vora akitendeka ku rugi rw'imodoka mu gihe uyu mubyeyi ngo yakataga imodoka amanuka ngo uyu munyerondo agahubuka agakubita inda hasi n'amenyo ngo agahita agwa igihumure abayeho gahunda y'uko ari umukobwa warumanutse yize ahangaha aje hano kwa Mutangana mu kwagera hano hari ukuntu hajya bahakora nk'uruziga bakahafunga umuhanda kugira ngo babaza abantu ko bikingije covid umukobwa arimo yigendera hagaritswe n'umunyerondo ndetse n'abantu ba frontiere bashinzwe gufata abantu bababaza ko bikingije umukobwa amubwira ko atiteguye kwikingiza cyakoze hari inkingo zimwe yafashe ariko atari yazuzuza ntibabashije kubyumvikanaho umukobwa amubwiye ko atiteguye kwikingiza koko nk'uko yabimubwiraga arangije abwira papa we ko bamufashe hano kwa Mutangana banze ko yikomereza aho yaragiye kujyayo ese aramubwira ati kanze ngufate ntacyo n'amasaha yagiye nkugeza aho warugiye ese nibwo kuza ageze aho ngaparika imodoka umukobwa arangije afungura imodoka yinjiramo mu kwinjiramo isa abwiye uwo mukobwa arufashe ku modoka amubwira ndekurira imodoka ngende dufite gahunda tugiye muri muradukereza undi niko guforosa yurira mu modoka mu idirishya ajya gufata kuri vora y'imodoka yanga ko batse imodoka mu shoferi ngo agende arangije yatse imodoka akata imodoka agira ngo amanuke umukobwa yitendetseho umukobwa arapanduye arasimbuka yikubita hasi agwa hano mu muhanda ni umushoferi nyine ugonze nyara gutabara yari ifashe umuntu ngo ntago yikingize afashe ku rugi nyine kugira ngo akingura amukuremo nyara gutabara nyine bose yanga gukingura arakomeza aratsa igwa hasi ra mukobwa ntago yumviye icyifuzo cy'uriya mugabo icyo yashakaga kuko yamujugunye agwa muri kaburimbo agushije inda Aba baturage kandi bakomeza bavuga ko ngo uyu munyerondo ari we waruri mu makosa ngo cyane ko uyu mukobwa yari yamusobanuriye kuva karengo ariko akanga kumva ahubwo agashaka gukura uyu mukobwa mu modoka ngo kandi iri kugenda Aba bantu barabangama cyane no mu buzima busanzwe mu by'ukuri akagomye no kuza akakwegera nimba umubwiye ko utiteguye kwikingiza ibyo ni itegeko twubaha kandi bigomba no kugenderwaho kuko nanjye narikengeje ndi kubikubwira ariko ni ikibazo gikomeye cyane mu by'ukuri rero ahangaha hari nk'ikibazo gikomeye cyane si n'ubwa mbere ngiye mbibonye bagiye kumugonga ni nk'ubwa kabiri njye ubwanjye nigeze no kumwegera ndabimwibwira ndamubwane wajya ugenda gashya ibyo ukora mbiri urabishinzwe mu by'ukuri ariko jya ugerageza ubashe kumvikana n'abantu mu kazi kawe iyo ukora akazi neza bituma n'abo ushaka kuyobora bakuba ubwo wowe yabikoze ahubutse mu by'ukuri ni indisipurine niko nabyita aba ntabwo ari akazi kabo nimba ari n'ibindi bakagombye kujya bahashyira wenda abandi babishinzwe ku rwego rwo hejuru ariko aba ngaba ni indisipurine nta n'ikinyabupfura bagira BTN TV yifuje kumenya icyo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima avuga kuri iki kibazo gusa n'ibyadukundira tugerageza kuvugana n'umuvugizi wa polisi ishami ryo mu muhanda SSP Irere Irene atubwira ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo gusa kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru yataragira icyo dutangariza abaturage barema iri soko ryo kwa Mutangana bavuga ko aba banyerondo ndetse n'uru rubyiruko rushinzwe kureba uko ingamba za COVID-19 zubahirizwa ngo bakomeza kugenda babahohotera banabatangirira rwagati mu muhanda kandi imodoka na moto biri kugenda aho bavuga ko bigomeje kubatera impungenge z'uko ubuzima bwabo bushobora kuzahagendera Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali
Ibinyabiziga byabo bigomeza kugenda bihangirikira ndetse n'igiciro cy'ingendo ku bakoresha uyu muhanda bishenye kigese ngo bavuga ko wangiritse cyane ngo bitewe n'amabuye abashinyitserwa gati mu muhanda ndetse harimo n'ibikuku byagiye bicika ibiraro nabyo byambukiraho imodoka ngo bigenda biturika buri munsi aho abaturage bavuga ko ngo icyo ari ikibazo gikomeje kugenda kibabahangayikisha Umuhanda ujya kigese ni umuhanda nyabagendwa ukorerwamo ibinyabiziga byinshi cyane harimo ndonyi kama amapikipiki amagare ariko imbogamizi ufite ni uko udakoze neza ari ibiraro ntego bikoze neza imodoka zigwamo buri munsi ari umuhanda ubwawo urimo amabuye arashinyitse ikinyabiziga ntabwo gishobora kumaramo icyumweru kitarajya mu igaraje urumva nyine ni ibintu bikomeye cyane urabona no ku mugoroba kubera bino bibazo by'umuhanda umubi umugoroba ashobora kubona akamoto ka sensi akakugeza hano haruguru kubera yuko aragira ati nanjye sinagutwara muri iri joro ngiye nace kagura moto yanjye cyangwa imodoka yanjye ku mafaranga make nawe akaguca menshi natwe dukora dutwara amagare rero natwe ntabwo twagushyiraho umuzigo ngo tuwugutwarire kuri makeya kanaka bitwangiriza nyine babishinyitse ibibuye ni mubi cyane yangiza ibinyabiziga ntazo kandi urumva baba badahetse bikaducunda bikatwangiza hagendwaga wenda na magana atanu bamuca igihumbi ni ukuwukora birangiza haranatenguka haragura haranatenguka kubera yuko uhereye hariya urabona yuko harahari hepfo babanje kuhashyira urutindo naho ruratenguka na hano barongera nabo babona ko rurimo gutenguka Abo baturage kandi bakomeza bavuga ko ngo nta modoka ngufi ngo ishobora guca muri uyu muhanda ariho bahera basaba ko uyu muhanda ngo bawubakorera bifuza ko uyu muhanda wakorwa ibyo bikakorwa wanakuntu bimeze wenda tugashyiramo na kaburimbo gakeye ngiye kujyamo nka kaburimbo urabona hano nta modoka ntabwo niziza za ntoya zigiramo zigaheramo Dr. Nahayo Silveri ni umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi BTN TV mubaza kuri iki kibazo cy'uyu muhanda yadutangarije ko ngo ingingo y'imari y'umwaka utaha ngo aribwo bazawukora cyane ko hari n'undi muhanda bari kugenda batunganya ariko yizeza aba baturage ko uyu muhanda umwaka utaha rwose ngo bazaho bakorera bakazajya bawucamo ngo nta mungenge muri gahunda ihari turimo gukora inyigo yawo muri uyu mwaka muri uyu mwaka w'ingengo y'imari tuzakora inyigo kubera ko hari undi nawe turimo gukora wa kaburimbo undi ubwo rero inyigo yawo nirangira muri iyi ngengo y'imari tubashaka ubushobozi bwo kujya hakorwa bavuga ko kandi ikibitera ngo ari amazi menshi ngo ava muri aka gace ngo amanuka yiroha hano mu muhanda ngo bityo rero ngo bagakwiye no guca amarigori ngo amanura aya mazi ngo bakayerekeza ahabugenewe ngo kugira ngo aya mazi akomeze kugenda yangiza uyu muhanda abe yahagarikwa ngo bayohereze ahabugenewe ariho bahera basaba ko umuhanda wakorwa kugira ngo izi mbogamizi zose bagiye bagaragaza ngo zibe zacika Njandi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda Uwamurera Saidati utuye mu murenge wa Runda akagari ka Kagina umudugudu wa Kagina avuga ko amaranye indwara y'umwingo igihe kingana n'imyaka 11 gusa ngo yaje kubona abagira neza bamufasha kuba yakwivuza uyu mwingo gusa nabo ngo baza gucika intege barigendera ngo yewe yegera ubuyobozi kugira ngo wewe bwamufasha cyane ko yari ari mu cyiciro cya kabiri ngo bamushyira mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kugira ngo abe yabasha kubona uko yivuza ngo ari ku buyobozi bw'aka kagari ngo bukamutsembera kwivuza bwa mbere nabonye umutore nk'impunga igisenyi Gisenyi ndahava nongera ngaruka ina ngeze inaha good neighbors ijya kumvuza igeze mu kwezi kwa 12 baranyongera bambwira ngo amafaranga ntabwo babona ubushobozi ubwo ndabyihorera kuko corona FT none ubu ngubu rero ni iki cyaba kirambangamiye hari igihe amaso yirwarira hari igihe umutwe wirukunyika cyangwa no kuvuga bikananira none mu bayobozi b'intaha bacu nta n'umwe wigize antera impungu n'ejo buri nagiye kwaka icyiciro cya mbere vice mayor arambwira ngo barakimba kuko ejo bundi nabonye umuntu untera inkunga kuko na mituweli bambwiye ko bakimpa asubiyeyo gitifara bango kuva barandiriye nta cyiciro cya mbere bampa kuri rero mba aha ngaha gutya mfite abana bane umwe yarangije ejo bundi yakoze torokome barambwira nyine baciye amafaranga 50,000 ndabivura kubera kuko ngenda umukene
ntawufasha ngira ubuno kombaye Yusaidati kandi akomeza yifuza ko ngo yafashwa akaba yabasha kwivuza ngo kuko ngo ubuzima bwe ngo buri mukaga Tifuza ko mwampa ubufasha mukamvuza urumwingo nagira na wende nagira iteramire kimwe nabandi ngo nta nakintambira gitifaricecekera Turanye buyu Yusaidati nabo bavuga ko bakurikije ububabare ngo abafite buri munsi ngo yagakwiye kwitabwaho n'ubuyobozi kugira ngo webe bwagira icyo bumufasha Mumufashije mwamukiza uriya mwingo kandi n'indushyi nta mugabo afite natwe kandi turabakene twabuze ubufasha Umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge warunda avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yavuze ko ngo iki kibazo atarakizi ngo gusa agiye kuba yagikurikirana uyu mudamu akaba yafashwa akareba uburyo yavuzwa Ikibazo ntabwo nkizi kandi twakoreye inama kenshi nta n'uwo kigaragaje ariko ubwo bitubwiye ndaza gukorana n'umunyamabanga nshingabikorwa ko nanjye nkurikirana amakuru yanjye by'umwihariko ariko n'aba bafite ikibazo cyihariye wababwira noneho bakatugana ubwo nazajyayo hanyuma tugakurikirana ikibazo Uyu mudamu kandi ukomeza gushimangira ko atishoboye avuga ko afite ubwishingizi bwo kwivuza bwa mituweli gusa iyo ageze kuri hopitali ngo bamubwira ko iyi mituweli ngo nta kintu igomba kumufasha gagomba kwishyura amafaranga adafite ahuriye n'iyi mituweli afite niho ahera asaba kuba yafashwa kugira ngo abe yavuzwa Njandi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda